muri make ubanje gusasira kugira ngo bataza kubaza ngo wambara amajezi gusa mbara ukuntu bana majezi nabo bajye banabimenya wa mugari bino bintu tunabibabwire njyamo nabambwira ngo sinjya mpindura imyenda urumva ariko hari igidushoboka nagira ngo message ntujye uzibona nagira ngo comment ntujye uzibona none zose nahinduye ubu bigiye kuza bimbwire ngo none ngo wambaye agapira keza mwaguze se ariko umuntu akareba akabona kameze nk'akaribaye nukuvuga ngo umwana bitamuyango utamusembuye ntago ashobora guhawe attention utamusembuye umuntu wese wasembuye byanze bikunze aba agomba kugira icyo avuga siko bimeze izi space zaje nazo zizazika no yewe namaze kubona ko nama kwisobanura no ngo difata mushuti wawe yabaye senari ngo difata ninde uramwemera cyane ntago muzi hawe nzo wegeze kugutwika ahubwo utamuzi ngewe ako Patrick iyo mbonye nkuko nguko cyangwa se iyo mbona uvugisha uri kwibara utambeshye umbona ute gozana ngo yago twitsa ariko nyine umbona ute neze ntago muzi ntago muzi ndikubaza ngo umbona ute Patrick bahanyita mwigisha ntago ari izina nge natoraguye wazanye kabyinyi ntago ari izina natoraguye ni izina banzaniye bararimbatiza nawe navuga nisingiye kuryanga ariko noneho abahanga bo baza kunyita kabutindi wazanye kabyindi yego urabibona shaje ndi uranengushe urabibona je banyita igikoko Patrick zamisome sinjye wabyanditse oya nago wazaramisome wanze kubivugira hejuru arimo aragurisha cano n'abantu mwe arimo aragurisha agacano umuntu wamuyamba naze mu kutiro cya senkani nuko ngo biriya byana byamuhombeje mubwire mu kutiro cya senkani biriya byana byamuhombeje ndetse mubwire mu nimero yanjye mu kutiro cya senkani biriya byana byamuhombeje ahita avuga atari koreka nongere nigere mwigisha niwe muntu wenyine ushobora kuba yanyamba muri wabasubije ngo iki ngo wabonye message namushubije nice ariko Patrick ngewe koko ibi bintu gwara uyu munsi wa none mwigisha ndakuyobotse sanze ibintu byose wavuze ari byo urabibona ruditiro umukene hayi samani meta 10 ningahe muri Canada byarisangahe kumve niba tarana burayi urakoze cyane ngewe yanyibwiriye gutyo ndiherera ndarira sinya mu musarane Patrick yewe bande kugira ngo siwe maze iminsi narariye amapera maze iminsi nyine gahunda itari miragenda neza naize nigera mu musarane n'umutuzi turi mu na gasukari gakeya kugira ngo kazi kugira ngo byihute nibyo nakubwiraga Patrick ariko rero nyamuneka mu Rwanda ho wagiye ufasha abantu mushakira umukira mugure cyane kirekare mushakira uzaje musambanye anafite umugabo afite umwe wavuze ngo umusekirite cabyihorera kuri umusekirite kuri gym bire bigo rya bidukurikiye nabyo ari cyonye kibyandika muri comment cyangwa kanana ari ikindi cyanzu cya kabiri twihuse cyitwa Kevin Kade mushuti wawe umwe wakubyunishije hano agatuna mbwe ukorera ubuntu buretse gato n'umudigi wawe kubuntu buri ariko nari kunyujemo se nakubeshya umuntu bita Kevin Kade cyakora byo Patrick nagakunditse pe ngewe ni inshuti yanjye ko se mukunda sibyo nagakunditse umva nyine nkubwire ni inshuti yanjye ariko se mukunda wenda we nagumukunda kandi waramukunda n'ahandi hantu hose njya ngenda numva nabyo ari uko nago bamukunda abantu be akuze impamvu uzi Kevin Kadazira n'umwiyemezi hari ukuntu yiyemera mu kuntu n'ibyo byose akifunga kandi amategeko kumukire yohereza agaponiza none umaze kugira arangizanye nawe diri yabane nuko nguko ntago yongera kuvugisha muri make ko nagahinda kawe urimo uranganyira ntago ari agahinda se kosa ngo wabyiniye ubuntu uzi ukuntu bakoreye itorero nyuma y'ibintu byose ugenda wumva n'ibyo byose bakama n'akazina kamwigisha ariko se buriya waruzi ko ngira kandi kazina kadepanisha se banyita depanisha ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri Gasuku Media TV yuno muhungu w'abanyarwanda Jessica Kizo mipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore banyarwanda kazi nkuko mutubona amaginga yangaya ni ikiganiro cya kabiri dukoze nuko wenda twahinduye aho twari twicaye gusa ariko Patiri wagiye wabwire muri make ubanje gusasira kugira ngo bataza kubaza ngo wambara amajezi gusa mbara ukuntu bana majezi nabo bajye banabimenya wa mugari bino bintu tunabibabwire njyamo nabambwira ngo sinjya mpindura imyenda urumva ariko hari igidushoboka nagira ngo message ntujye uzibona nagira ngo comment ntujye uzibona none zose nahinduye ubu bigiye kuza bimbwire ngo none ngo wambaye agapira keza mwaguze se ariko umuntu akareba akabona kameze nk'akaribaye
uzajya niribaya ikintu kibaho twe dushobora gukora ibiganiro na 5 ku munsi noneho kubera ko bijyaho mu minsi itandukanye ugasanga yamanga kudakura umupira urumva nkawe barabizi ko nyine uhora mu majesi oya urumva impamvu yabyo Patrick nge singe no kubigira ibanga ariko buryo yambara akajezi kawe kagufasha kuguhereza amahoro urabona nkatwe twabaje kugira undi mubiri niba ari satani yawutwongereyeho kuko Imana iguhereza umubiri uringaniye arukundi kuntu nyine n'inda nini nayo irimo urakoze cyane ariko akantu vuze karimo akantu vuze ndakemeye cyane nawe kongerera iki akantu k'inda nini koko wenda wararushije ubwenge n'ibiryo ndakunze cyane ko kwivugira gira inda nini cyane ivanze n'umururumba ariko rwose si n'umuco mubi ariko si n'umuco twashima oya dushime gukunda ibiryo oya ntago ari umuco mubi gusa si umuco none abantu bakagwiye kwiyaturiraho nanone nuko gusa nanjye nacanze ari ibintu byangwiririye byagwiririye gukunda ibiryo ariko nabonye abantu benshi cyane nabonye abantu benshi cyane duhuje nabonye abantu benshi cyane duhuje nk'ubu ngubu hari umusore wandi wakinaga waririmbaga muri Just Family ohe ntozera cya kindi kigera ku bantu za sasta ubu bazi ariko ubwonko oya arukunda izina ry'umuntu arukunda izina ry'umuntu rinyisoba arukunda iminota tugenda tuyicuma gake gake uzaza tugeze nko muri ibi arukunda izina ry'umuntu rinyisoba bahati ubeze ntabwo ari umuzi oya arukunda rinyisoba izina ntabwo ari umuzi kandi mu kanya arimo arya akawunga n'umwana musangira akawunga byantunguye Patrick buriya byanambabaje cyane wahisani yawe buriya byanambabaje cyane hari ukuntu senzi ujya kubona ukabona witeguriye ifunguro ry'uwumwe ukabona umukobwa yarahageze kandi akajya aganira cyane adashaka gutaha aya Patrick ameze neza imodoka y'igikoko the Benz y'igikoko barayimuguriye se yarayiguriwe se nakora nafite filime yitwa Diaspora irimo no kurebwa uzabaho ifite views 9 uzabaho usebanya gusa kandi ifite views 9 none simwe yawe ifite zingahe se ebyiri ari yuzi yuzi cyane wagize ijya mu bigapfuba umunsi narekuye umuriro uzumirwa sinabonye arizo wakinnyemora zifite views enyerutse ko waziyakanye ko nta views izo ndimo ndakinamo ntago zirasohoka hari umukire n'ubundi ushaka kuzanshumba sabiriza ryawe naryo abantu barabihaze yewe urasabiriza ngo cyane none se nimba nakoze akazi nkavuga nti done moi remboursement rambura ariko umukire wawe witwa Kenny zanyuza muri rimwe na rimwe mwibutse ko yambeshye oya ibyo ngibyo kubeshya umukene ni ikibazo gikomeye cyane byihorere hari aho wari wahinze se hari aho wari wahinze none se yabinyemere mbimusabye amahamwe rero cyane no kwibonekeza no kuvuga ngo njye ibintu bimeze neza cyane ariko se mushuti wawe Muyango uko nabona ku ma space yisobanura n'ibiki urumva byagenze bite urumva ukuntu bimeze Patrick reka ngubwize ukuri ugize neza uranabivuze ngo mushuti wanjye bita Muyango no kugurira za Kambuco Muyango no umudamu ufite urugo akagira n'umwana wenda ashobora kuba agiye no kumukurikiza ariko aratwite ndi kukubwira ko ashobora kuba agiye kumukurikiza ubwo niba bakurikiza umwana badatwise ni ukuvuga ngo umwana bita Muyango utamusembuye ntago ashobora guha attention utamusembuye umuntu wese wasembuye byanze bikunze aba agomba kugira icyo avuga siko bimeze izi space zaje nazo zizazika no yewe namaze kubona ko nama kwisobanura no ngo difata mushuti wawe yabaye senari ngo difata ninde uramwemera cyane ntago muzi ntawe nzo wegeze kugutwika ahubwo utamuzi ngewe ariko Patrick iyo umbonye nk'uko cyangwa se iyo umbona uvugishwe kwibara utambeshye umbona ute bibaza ngo yagutwitse ariko nyine umbona ute ndetse ntago muzi ntago muzi ndikubaza ngo umbona ute Patrick bahanyita mwigisha ntago ari izina nge natoraguye wazanye kabyinyi ntago ari izina natoraguye ni izina banzaniye bararimbatiza nawe navuga nisingiye kuryanga ariko noneho abahanga bo baza kunyita kabutindi wazanye kabyindi yego nose ubu ntituri kuri kabyindi cyane genda gake ariko se Muyango mu by'ukuri yisobanuraga iki ntago bizi ibintu mbona ngo bya space by'abantu kwiruka bisobanura ntago bizi icyo ndi cyo gusa Muyango giye kwisobanura icyo cyo gusa nuko Muyango yifitiye umugabo w'umuzamu nta kipe afite bagire barwubake nta kipe urumva rukomere birinde amagambo
izi nyagasozi zose ziri aha hanze Muyango n'umwe mu bakobwa bakorera amafaranga menshi cyane muri iki gihugu Note y'iryo bahagaze itanu neza kw'ijana. ayo yabakorera yose ariko ni umwe mu bakobwa bahagaze neza bayakorera none se nkubwire ni umukozi Muyango n'umwe mu bantu bava guhostinga hano agahita abyukira ku isibo akora ikiganiro umva ni umukozi pe ni umukozi ariko ngewe ikintu mbona ni kimwe rero byitwa space y'ibyo kugira ngo kwisobanura mbona ari iby'abantu nabo badafite imirimo ubu ni ibintu bakuvuzeho uzi ko atari byo urajya kwisobanura biki ariko se siyo mpamvu nyine igihe bagize kabutindi wazanye ariko kabutindi nabona wisobanura ariko suko najya kwisobanura igihe baburi kantu bagutwika kutisobanuye ariko Patri iri munambwira none izo nyagasozi ariko se ugera imirimo ugera imirimo bahamagare kimwe cy'umutwe bahamagare ntabwo najya baganda bahamagare nkwereke ndamuguha umuhamagare we muzire ngewe ntabwo wagimeze nimero z'ibyo bikora iki none zo ngiye namuhamagara muzizi icyo ujya gutwika kari we musangira amasombe ujya yongera gutwike kari we musangira amasombe oya 078 oya niwe musangira ntabwo amasombe ngiye namuhamagara none se ubwo gihe najya ngiye kumeze ko none se yagutwike ngiye wora namutinya bibi cyane najya guhamagara najya guhamagara icyana nka kiriya gifite umutwe umeze nk'igihangara ngishaka iki ako sha Patri bari muri filime y'umukirekazi yitwa Judith nkwereke message yanyandikiye yinyereke uretse gato bya bintu ujya wivugisha turebe uretse gato turebe banyita kabutindi namwemeraga Judith ino message niba yikozemo ikosa nawe ndahita muva banyita kabutindi wazanye kabyinshi yego uretse gato nyine nkwereke ariho kandi cyane mba nibereye hano kuri chat uretse mu gato gafone witwa Rujama Phone Shop we yaramaye ka iPhone keza cyane banyarukireyo Rujama Phone Shop ka free zone mu mujyi ni hakorera uretse gato nkwereke message y'uwo Judith uvuga Judith mwaze byaranye na warongoye Safi soma hano today ni today ku isaa moya n'iminota 13 urakoze cyane yanditse iki hari cyane ndimo kujya wote yanditse iki urakoze cyane urakoze cyane urakoze cyane urabibona shaje ndi uranengusha urabibona yawe je banyita igikoko Patri zamisome sinjye wabyanditse oya ntago oya zara mbisome wanze kubivugira hejuru arimo aragurisha cyane nk'abantu mwe arimo aragurisha gacano umuntu wamuyamba naze mu kubitiro cya senkani nuko ngo biriya byana byamuhombeje mubwire mu kubitiro cya senkani biriya byana byamuhombeje Judith mubwire mu nimero yanjye mu kubitiro cya senkani biriya byana byamuhombeje ahita avuga atari koreka nongere nigere mwigisha niwe muntu wenyine ushobora kuba yanyamba muri wamusubije ngo iki ngo wabonye message namushubije nice ariko Patri jewe koko ibi bintu gwara uyu munsi wa none mwigisha ndakuyobotse sanze ibintu byose wavuze ari byo urabibona Judith uri umukene hayi samani meta 10 ningahe muri Canada byarisangahe kumve niba tarana burayi urakoze cyane jewe yanyibwiriye gutyo ndiherera ndarira ese nya mu musarane Patri yewe bande kugira ngo siwe maze iminsi narari amapera maze iminsi nyine gahunda itarimo iragenda neza nahise nigira mu musarane n'umutuzi turimo n'agasukari gakeya kugira ngo kazi kugira ngo byihute baba we Judith ndarira azubuko ko nubwo nako je yatagukunda uri umwanzi we uje kumuganyira ubukene bwawe koko ntago mukunda oya ntagashamasha ngo mfite cano ngurisha wamukireho wayambye umuntu Judith ukamugurira cano oya Judith haguruka nkwe wamukire cano yitwa ngo cyari ukuntu bimeze uramukire cano yitwa ngo iki uramukire cano bayita Inyarwanda Cinema Inyarwanda Cinema kuri subscribe ariko arimo ashaka n'indi cano umuhe nimero ze Judith wari ngo gahunda ukuntu imeze ntago natuma umukire kujya kugura cano nka za hasi Judith uranengushe pe uzabyishura Judith Patri baba we Patri umuhungu wanjye ko ngira ngo urasebanya njye manzi kusebanya oya umuhungu wanjye bita Yagoponda wamwandikiye yavuze ngo wamwandikiye banzo umuhungu wanjye bita Yagoponda yavuze ngo salute tukasuku urakoze cyane buriya kugira ngo umuntu w'umugabo azagukubitira isabuti asanze atwika abandi akakubanira nuko bukomeye cyane akakubanira barabanagura cyane gake uzi impamvu babana se teme tekinike nango kubanira abantu badukurikiye batasobanukiwe utarageze za
nashobora ntabwo wabisobanukirwa. Ngewe nabaye amfa soldat. Narwanye mu bihugu bikomakomeye cyane, narwanye muri za Chechnya, muri za Chechnya, ndwana muri za Mauritania, ndwana za Gabon, nkubita Jade, iyi pano yanjye nicaje hasi nagiye kwaka isabune ariko nawe urakennye ntacyo ufite. Nibyo nakubwiraga Patrick. Ariko rero nyamuneka murwane wagiye ufasha abantu. Mushakire umukira mugure cyane. Kireka ari mushakire uzaje musambanye. Anafite umugabo. Afite umwe wavuze ngo umusekirite cabyihorera. Kuri umusekirite kuri gym. Bire bigori cyo bidukurikiye nabyo ari cyonye kibyandika muri comment. Umugabo ajudite no umusekirite kuri gym. Patrick, ikintu kimwe utaramenya. Ariko ngewe narakubwiye ni ngenzi kubesha abantu. Oya, narakubwiye ngo ngenzirinda kuzana inkuru maratsi zishire kuri hano. Oya, ntago nshaka je kubikora. Judite ni umukene ariko wacu. Yanditse ngo hayi. Ko mfite cyano ngurisha. Soma neza. Yanditse ngo hayi. Yego. Samuel minota 13. Yego. AM. Yego. Cyangwa se za mu gitondo. Yego. Ubu kuri GMT ni sangaye. Yego. GMT ni sangaye. Kuri GMT ni sangaye ubwo. Tandere Meride de Greenwich niko bavuga. Isaya GMT. Noneho ikintu Tandere Meride de Greenwich. Watonze. Ako kantu Lucas. Watonze. GMT uziyo zona. Tandere Meride de Greenwich. Utazi no kwandika se. Utazi no kwandika. Nose Judite yize ko najyaga mbikubwira ukagira ndimo kugutisha. Ndimo kugutisha. Yavuze ngo shakira umuntu uyigura. Yes. Shakira no hari nshaki. Nibyo nyine nkubwira. Urabona Judite akimara kuva iwabo ahantu bita mu bweyeye. Yazamutse bweyeye agera Pindura, amaze kugera Pindura. Urumva biragoye kuzakubona ni nkuru mamo. Ibintu byawe bari gusebanya ubundi. Ngewe se. Niyo mpamvu rero mba nanze kubyemera bino bintu. Kuko nta nkuru yawe nzi ibintu byawe byose no guharabika. Nicyo kintu mba nkuziho. Ariko hano mwigisha musabye imbabazi. Ariko mushakira umukiriya buri buzima bwanze. No kuvuga ngo Judite ikintu gihari. Mwese twakoze ikiganiro cy'abantu bari hanze. Judite ikintu gihari turamukorera fundraising. Turamukorera fundraising. Note y'igihumbi ndayemeye amene nimero nyashiraho. Note y'igihumbi. Ako nabyo birafasha cyane. Ize igihumbi umuntu urimo gurisha cyane umva yariye. Ntago biba byoroshye cyane Patrick. Mana Nyagasani. Nese wa mugabo we kuranze ko ngafite amafaranga. Kandi yawe ko ari umusekirite. Nose fata ku mavuta akiri umusekirite ugira ngo buriya yabonaga n'amafaranga yo kugura isabune yo gukaraba. Ubona ukuntu cyasaga ni nk'inkonje. Yasaga nk'icyondo. Ibintu ntago babyoroshye Patrick. Ariko Judite nyana nubwo akunditse. Judite kwa dakunditse byo ni ibimuranga ni kimwe mu bimuranga. Hari abahanzi njya mbona nkabona ni bakunditse. Ukabona umuhanzi arasura indirimbo buri cyo ariko ngo yamano cyitwa yamano cya Cyangugu. Wambwiye ko ufite urutonde kubita urutonde hanze. Dore ku cyitwa yamano cya za Cyangugu kimwe cyatoboye izuru. Ntabwo gikunditse. Yamano gikora imiziki buri kwezi indirimbo. Yamano aracyari umwana azagirwa. Aracyari umwana. Nuramutwe ungara kuriya azagira ngo bamukunde. Yamano se afite imyaka myinshi, afite 45. Urakoze cyane. Siyo. None se ari amafaranga bashyira muri yamano bayashyize muri wa muhungu witwa Edwin. Yitwa Edwin yari? Harya ngo urankunda. Edwin. Edwin ni wa Edwin. Uri amafaranga bashyira muri yamano ni bayashyira muri karaka. Ni uri mwana we afite nka 32. Edwin afite 37. Urakoze cyane. Nese yamano aziriki ni kudakundwa gusa. Urabona yampano yagiye azira ibindi bintu abandi bantu bose bagiye bazira by'ibikoresho. Yampano ntago afite isura nziza. Uretse n'isura cyongewe no gupfumura amazuru. Muri icyo kigabo cyapfumuye amazuru. Banumva nacyo heza nka none mushuti wawe Jihad wakadasohoka we ntiyapfumuye izuru. Umwe udakunda se. Sindize no kuzamukunda. Ureka wenda ntabwo atoboye izuru. Yatoboye izuru yinda kugeza no kumabya. Jihad yatoboye izuru cyangwa mushuti wawe witwa Jihad Ruzaburian. Ina atoboye izuru. Kandi Patrick ukunda kugenda kuri Brian. Ariko manumva shaka kumudefana ngira ngo yagushyiriyeho agacumi wenda ukunda kumugendaho cyane. Ariko sindi mpamvu wenda Jihad ukunda kumugarura niyo tutarimo kumuvugaho. Ntago umukunda ariko ikomeza no kumwangisha abandi. Nge se arankunda buriya. Ayi were. Ariko se ugira ngo wenda uretse ko ari gutabarwa wenda n'ibigambo bipfuye uvuga bikisakereza abantu ugira ngo urakunditse. Oya na magambo yivugira yisakereza abantu. Patrick umva nkubwiza ukuri. N'abantu nibashaka bazana bikubwira. Urumva? Ninge muntu wa mbere. Ushamaje. Niyo abantu bambonye babumva ari nka pome babonye. Reka. Cyangwa kanana. Hari ikindi gihanzi cya kabiri twihuse. Cyitwa Kevin Kade mushuti wawe.
umwakubyunishije hano agatuna mbwene ukorera ubuntu buretse gato n'umudigi wawe ku buntu buriya ariko nari kunyujemo sinakubeshya umuntu bita Kevin Kadebe cyakora byo Patrick nagakunditse pe ngewe ni inshuti yanjye ko simukunda sibyo nagakunditse umva nyine nkubwire ni inshuti yanjye ariko simukunda wenda we ntabwo umukunda kandi waramukunda n'ahandi hantu hose njya ngenda numva nabyo ari uko ntabwo bamukunda abantu be akuze impamvu uzi icyo Kevin Kadazira ni umwiyemezi hari ukuntu yiyemeramo ukuntu n'ibyo byose akifunga kandi amategeko y'umukire yohereza agaponiza none umaze kugereranyiriza njye nawe diri y'abantu ni uko nguko ntabwo yongera kuvugisha muri make ko nta gahinda kawe urimo uranganyira ntabwo ari agahinda si ikosa ngo wabyiniye ubuntu uzi ukuntu wakoreye itorero nyuma y'ibintu byose ugenda wumva n'ibi byose bakama n'akazina kamwigisha ariko se buriya wari uzi ko ngira kandi kazina kadepanisha se banyita depanisha nabwo ko njye nteye nka Sabe murongi buriya murongi aho azavira mu mbago azaza hano abantu tegereza icyo bita atterissage forcé y'umuhungu wanjye bita Murongi Sabe nibwo uzabyemera neza ubu bwa Keremana bwane bumuharabika we data amahamwe azabakorera ibintu bibi cyane amahamwe ariko sinjye ubikubwiye ariko si ubwo wenda tutabeshye ugira ngo hari igihe usebuka byakira agiye batari ngombwa kuza ngo kwihanira nyine ukaba warasebye ukabyakira reka wenda tuvuge ko wenda umusaza yagiye no kwisayidira kandi cyangwa se wenda twemere ko uriya muntu ari wera sibyo ariko se umuntu utazasebera ku gitsina we ninde ariko se ngo ku gitsina video baramufashe nibyo nyine nkubwire uwo utazagiseberaho ninde biragoye urakoze cyane urakoze cyane hari ibintu bari normal mu bagabo ngauza umugabo nyamugabo wese uwitwa umugabo nyamugabo wese iriya nkuru wenda y'umuvandimwe ngo ni Sabe bagiye bamuterekaho bagira gute sibyo umugabo wese wayumvise yabonaga ari ibintu bisanzwe akavuga ati ahubwo n'ejo n'ijya utahiwe ubwo utaramishari bisanzwe ntago ari umugabo urakoze cyane wumvise wese ko inkuru adarisa ibidasanzwe pasiteri mushiti wawe urakoze cyane wese wekise ariko wahamyera ubwo niba mugutamo ngira ngo uvuge ibiki nibyo ngiye nkora nibyo nyine nkubwira Patrick umuntu wese wabonye ko biri ari ibintu biri grave ariko twese ko tugikunda ushobora kutabona ubushobozi bwacyo wenda ariko ntabwo bivuze ko utagikunda twese ko tugikunda twese ko dukatakata mu makona mu bikunda mu binani mu biraro nubwo ariko kugikunda ngo ntukibasha niyo makora ngera kuba ntakibasha ariko ntakibonye kuba ntakibasha ariko ntakibonye ntacyo bitwaye ariko manzi none ugira ngo abantu bose niko bakunda Bibiliya ariko bayiraza mu nzu n'umupagani udasenga ibiri ku musego yaraje y'ivumba rikihari urakoze cyane niko natwe tugikunda ariko manzi witwa Nasoni yagiye bamwita Nasoni soliste buriya iyo uvuga izina ry'umuntu Patrick ujya uvuga ibintu ariko unagira gute unatanga respect yari umuhanga uretse ko nawe abisiwe yari umuhanga uretse ko nawe nagikunda abisiwe oya Nasoni ntago yari umwiyemezi Nasoni nta kibazo impamvu wenda Nasoni ntago yari afite isura nziza iyo mpamvu wenda batari kuba bamukunda ariko yari umuhanga n'umwe mu bahanga twagize b'abahanga urenze na ba Melody witwa Soshomura ariko Soshomura ni umuhanzi w'umuhanga na mu gitondo twavuganye n'abahanga bakubwira ko Soshomura barenze na ba Christopher arenze na ba Bruce Melody ariko gasazi hiyo kavuye mu mata gasa n'urukundo wajema gatotsi ibintu byitwa masazi sinumva ibintu byitwa masazi mukundana cyangwa biterwa na Chita cyangwa biterwa na Sabe Sabe aryo bamwita Soshomura bamwita Mugiraneza Lambert Soshomura urumva amagingo aya ngaya arimo arakora mu ruganda rukomeye cyane arimo arakora mu ruganda rukomeye cyane rwa wundi rwa Robert numva ngo apakira amayoga hano ku Gisozi n'urundi ruganda akoramo rukomeye cyane so ariko we ntabwo uzi umwana w'umuhanga wabayeho muri no industry mu Rwanda hari uwo bitaga G-Breeze the teacher yagiraga ka voice go a la Criesta G-Breeze a la medar de la microfono Fazo a la medar de la musica babwitaga G-Breeze the teacher G-Breeze turagusuhuza aho waba uri hose mu ihegeni turabizi neza ko aho uryamye rwose ari kuri matera ya sempre ni manzi witwa New York uramwibuka New York yaririmbaga indirimbo bita
ntabwo ndimo kwibuka indirimbo shakisha niba utayizi uyerekeye utaza gukora ndetse gato ndimo ndayibuka zanele dugikire ikimenyetso cy'urukundo nzaguha ngira ngo yitwa ariko rero umuvandimwe wanjye bita Yago Podati yashyize muri inspiration yo gutangira kujya nza kuririmba naba ndirimba nk'igitega naba ndirimba nk'isandi naba ndirimba ko ataririmba neza se niwe rugero simwe mwagiye muvuga se ngarashwigira ariko urongeye kubimwibutsa se njye numva aririmba neza wenda ugenda ubikwirazamo abantu ko atarimba neza ariko njye munaririmba neza njye ndi umufana wa Yago mu kuririmba ndi umufana indirimbo ze 3 bayita Suwejo ya mbere birabareba ntabwo yitwa birabareba bayita gute ibyo birabareba iya gatatu yakoranye na kimwe cy'amabuno yitwa ngo iki ntago nibuka izina ryayo hariyo izina rimbanye n'amaci yitwa ageze ndemoze nk'8 ayitwa Siskwingi aritwa Rata Rata nyikunda ku bintu producer yikoze no producer bita bamwita hiri tumuyirembere zo gukora niko yitwa mwita hiri ariko n'impamvu n'ibintu bitanafatanye ibintu bihita amazina nabi hari nk'ikitwa Karigombe umuntu yitwa Karigombe yazafata mu muziki ati neza umuntu yitwa ngo hiri hari abana bitwa ba hari umuvandimwe wanjye witwa Prince Keys urumva ari nk'utuzina tuba tumufavoriza nanone yapfuye nanone Prince Keys harimo nanone rero yarangiye nawe hari nk'utuzina uba wumva wenda ukumva ni utuzina twagufasha urumva twagufasha wenda kugira n'ahantu uva n'aho ugera buriya nkawe wenda uretse wenda ko waje gutabarwa wenda no kuza utukana ukaza uvuga ibyo bitutsi n'ibiki n'isura yawe wenda ukaza kugenda uyikundisha abantu ariko nk'izina Kasuku uzumva ryari kuzafata ni naryo zina ryafatishije cyane ariko ryari kuzagorana urabona njyewe ni nge muntu wa mbere wazanye no systeme yo kuvuga ngo umuntu yitirira akanyamaswa kandi binakundwa batayiga babyigiraho ariko tayiga ni The Ben ibaze nawe cyangwa afite igitaramo ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere muri 2025 muri BK Arena agifite muri BK Arena azayuzuza amatike yatangiye kuba sold out akibura amezi 5 sawa yitwa Tayiga niba wabanje se babarira Patri babarira nuko yinzara amateka niwe wabibanje bamwita producer Keys bimeze Keys producer wa mbere mu gihugu abandi tuguteretse kuri kabyindi ni kumwe n'umuhungu wanjye bita Patrick oya umva turagiye turareba mu producer bose twatuba turakora ubusesenguzi tuza gusanga niwe mupfubuzi original reka bano bana bato binjyana wapfubuye witwa Ntakirutimana twari twaramubuze dani nanone siko yitwa se uzi ibintu Patrick yambwiye kare Dani nanone yigeze kubyarana n'umugore bita Morini cya Patrick kizana ibintu by'ukuntu ngo bamukubisa agasharisha Jay ni umugome yabivuze kare n'uwo bisubiyemo mu kindi kiganiro Rata Keys we muri no minsi urimo urakora n'abahanzi afite umukobwa ufite indirimbo iteye ubwoba ariko ki afite umukobwa ufite indirimbo imushiki we oya nine afite mushiki we ufite indirimbo icyo cyo ndakizi uri kumva icyo cyo ndakizi none ngiye kubaza ibibazo bitatu by'amatsiko amakuru arimo aravuga ko ngo wamaze kwirongorera umwana w'umukobwa ni mushiki we wibeshye oya ni mushiki we ni mushiki we yewe Larene bamwita Larene niwe muhanzi ugiye kuzimya abantu oya nundi yewe Keys we ngo ariko ngo wararongoye oya wibeshye nta n'umukunzi afite Keys nta n'umukunzi afite none se ikindi umuhungu wanjye bita Element guturuka muri 155 am umubona ute Element se umuntu wa danger umuntu wa danger arakurenze yasiga ntabwo navuga ko andenze ariko ni umugram player yaje mu muziki kera yakoze imbere yacu ariko natwe turi gukora ngubu tu umubano wawe na Country Record umeze ute nyuma yo kuhava umubano wanjye na Country Record ntabwo navuga ko wenda harimo ikibazo ariko nta n'ikirimo kuko nuko iyo mu abantu batandukanye inshingano zitaziba nyinshi umuntu atajya mu bintu bye nabo bakajya mu byabo kongera kugahuza biba bigoranye ariko nyine maybe inshallah anytime twahuza amakuru ngufiteho
ngo nuko utajya utanga promotion ku bahanzi no kuvuga ngo uhita umubwira tuzi uyafite yuzuye bajye bayishyura bajye bishyura na promotion bajye bayishyura none se hybrid umuriro ni ubuntu none se umuntu ariko umuntu yarwana no kubaka ibintu yaza na promotion ariko bura kugira ngo umuntu agufatishe umukorera akaririmbo k'ubuntu biba byagenze bite ntabwo bishoboka icyo cyo gishizeho umucyo ntuzabitekereza none se Kizwe ari igihe uri kumva umuhanzi yizira kuri studio wenda atarafite gahunda n'ibiki byose akagutera injuga akavuga ati ngewe Kizi mbaye mfite inoti ya desa tube dukora akantu ujye byo urabyemera oya iyo uje ufite ikintu mu ntoki ibyo birakora abe make aboneke ukuza witwaje nk'iyo note ya desa cyangwa turasa ntaribi andi uzayishyura nyuma se hari ikibazo dusinya na contract mafite contract ko ubaye usize make andi uzayishyura ariko mba ni muri business niyo mpamvu ibintu by'ubuntu ngiye ntabwo mbigira bajye bajya kubishakira muri za studio za zindi zari ahirya none se wowe bajya babishakira muri Kasuku Record iciriritse oya Kasuku Record isa kariyo studio ya mbere mu gihugu na Kiza arabizi urumva rata Kizwe ikintu nagiye kukubaza kindi ni iki ngiki sibyo aha biremewe se kuba wenda umuntu yaza gukorera kuri studio iwawe akarimo aranywa akantu akantu ko kunywa byo ntaribi ariko akantu ko gutumura biterwa bajya babihakorera muri no minsi niwe muhanzi ugiye gusohora indirimbo se mwakoranye ubu umustar ariko akubwiye ni bose bagomba gusohora indirimbo zanyu batazisohoye nta industry hazamo ikibazo umuhanzi waba barakugoye muri studio ukamwirukana ninde waba warangoye muri studio umuhanzi nyine wakugoye muri studio ugahita umwirukana urangora sofa ariko uzabigerageza nzamusohora bose uzabigerageza akarenga imbibi agenewe nzamusohora indirimbo yitwa Nditinya Patrick nawe ngashaka kukubaza indirimbo yitwa Nditinya niyo ndimo ngena niyumvira gace gace indirimbo yitwa Nditinya niyo yonyine irimo kugenda ibinkorera uriya mushiki wawe ni umuhanga cyane ariko rero urimo uramumutwerera Ines niko Kizi we ni amahoro se ni amahoro ndashima Imana kabisa tuze kurira ko ntabwo tubona nurigure dore ntabwo duherukana nkubitiye ndi nibereye muri studio urimo urakora mba nibera amasaha saa y'akazi akazi keza mwana reka twereke dukomeze akaganiro courage sana basaza bamwita producer Kizi guturuka muri Hybrid Music wakabyaramwe ngira ngo nagukunda abakene ari nemere guhamagaye mbona handitse ngo kanaka w'umukene Patri ariko zugarekaza kugeza ukuri nakuze mu rugo n'abakene urumva ndavuga ni ibintu urebye nabi wabiciri ubukene wandika ngo kanaka w'umukene Patri urebye nabi ubukene wabucirira buragukurikira none uba ugomba kuburwanya ukarwana n'igisa nacyo buriya uramutse ugeranye n'umuhungu bw'ubukene nka butanu birangira n'umuntu wabaye umukene gutyo nyine iyo ugendana n'abakire uzi ko ugenda ubifiringa bro uzi ko ubukire ugenda ububona ubufiri ubukire ni ibyiyumvo uyumva nk'umukire se wiyumva nk'umukire bikaba ngombwa rero ko nawe ukora n'akabuno kakakora siziri mu byumva none se wakoze ugira ngo ubundi ubu mukene biragoye ariko kugendana n'abahungu ngo baryama bakabyuka saa 8 yabyuka saa 8 ngakajya kwiyapoda ngahantu nkakura kwa bahati nyine gatanagura inkweto cyabyihoresha buriya wenda ntabwo inkweto bayihanagura yambara sandali se bangahe se bazigira sandali se bangahe bazigira papa bya gitatu sara ubuyoze rero yambaye yasigwa icyatanu se n'inote y'icyatanu n'epfo kuntaraga utababwira n'akantu nambaye kutababwira kantu ariko ikintu cyitwa pirate sindi kintu umupanga uzabaze uzi ko nagakweto nakaguze muri Japan nakaguze Japan muri 1700 cyo niba hari abantu bakungukiyeho n'abantu bakugurisha inkweto soma munsi ko rukanditse inkweto no kazemo Toms genda urebe nakaguze ni 700 ariko kwemigura ingahe ejo rero ngira ngo ni za Japan Cyokora uri mu bantu bataberwa nawe. Oya, no kuberwa. Cyokora mva kuberwa biragoye. Ni isura yawe. Kuberwa je naberewe umunsi nari nagiye gufata Eucharistia. Nibwo waberewe. Nibwo naberewe. Urumva rero kuberwa. Yitwa inda.
mufitanye ibintu byose biganisha kunda n'ujye ubyibagirwa ibaze nk'igihe bayibuguhereye ukiri umwana ukabayita ku karisite n'ubu uracyayibuka Patri ndakeka twaganira ibintu byinshi cyane kandi abantu baratubwiye ngo n'igisi tuba twavuze abantu baranatubwiye ngo ntitukajye dutinda cyane n'ibyo ngibyo Stefan Pictures ari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika arafotora aba yibereye muri leta yitwa ngo cyarya bahita Dayton Ohio abantu ushaka ifoto nziza rero abantu bashaka highlight y'ubukwe anniversaire bride shower baby shower nyamuneka uwo mujene mu mugane abahe ibikorwa rujama phone shop ni utanga amatelefone meza cyane agezweho iPhone meza cyane agezweho haje 13 niba utatunga iPhone nyamuneka ugikoresha ibintu byamubaza wegana rujama umuntu azi ko hari abantu bajya kwitaba telefone akabanza kuva mu bana wowe gana rujama bagwe telefone ukumva yiririye urwara mu mufuka wowe gana rujama bagwe telefone nziza mu gihe babaye telefone nziza kora ka free zone mu mujyi ibindi bisobanuro muri amagarizo nimero ziri kuri screen yanyu asante sana